Ko ngeze hano nsanga inzu yegetseho. Niwe nari mperekeje, yari yaje kumbwira ko atwite. Yewe, ahubwo ndanakurokotse nanjye wari kuzanyicisha. Ariko ntabwo mugejeje kure, niyo mpamvu ubonye mpera kumpindukira. Nese ugize ngo abantu b'ibisambo by'i Kigali aka kanya ntiwasohoka gutya nacyo kinjira gitwara, basa batwaye nka televiziyo y'abandi, izi ntebe nazo banazikorera. Ibyago ntibiba bimwe, cyakora ni n'amahirwe ngize byo. Hakuzaniye inkuru mbi nyine. Ntabwo ari inkuru mbi, ariko ninjye wikururiye. Ese kuba twite abimbishe? Sinakugiraga inama ngo ni umwana n'umwana n'umwana. Ariko se ugeze umbwira ngo urangire inama, hari inama niyunguye. Ko mfite amafaranga, mfite umutungo, wanshakiye umwana w'umusore mpereza bimwe mu byo mfite, agatwara uriya mukobwa akamubwira ko inda ari iye. Imitungo ye Yesu ugira none ibintu ugira mu cyaro ni iki? Hariya utuye inkwavu n'inkoko, sibyo ugira mu cyaro? Nanjye cyangwa ushaka kumbeshya nongeze ngo ndi Julienne, ubure gutaha ujye mu rugo ngo ushake imitungo, genda ugende ujye kwitegura nyine mu gitondo uzinduke umanuka. Njya ntaha, ako sinzi ko Donatira nzamwifatana, wasanga amakuru yarageze yamugeze. Preview. Preview. Ni byiza, karibu. Amakuru ni meza. Ndabona akazi kakumereye nabi. Mba ndi mu kazi, ndimo ndagakora nyine. Mu rugo se usize mama dogo ameze neza? Sha ameze neza, ariko agiye kugenda mbonye irungu rigiye kunyica ndiyizira. Agiye gusohoka. Agiye gusohoka. Okay. Sha ni byiza. Nanjye ndi kuvuga ko nta kare ko nari nzi ko uyu munsi uri ufite konji. Nta bintu byinshi ufite se? Nari ndimo nabisoza mu kanya naba mbishoje. Ariko hari n'amakuru nkeneye. Yanjye na Ganza nyine. Ganza se? Ganza nyine biri aho, ejo twari twasohokanye. Ngeze nabikubwiye. Ntabwo wambwiye. Nagomeje mfite amatsiko, ndavuga ati ko byagenda kose ndaza kuba. Naje usinziriye. Waryamye kare uyu munsi? Nari naniwe sha. Wari ufite umunaniro. Birumvikana, gusa nyine sheri ejo twe twasohokanye. Ashaka ko tuzajya iwawe. Urabeshya? Sha ndabikunze. Ikintu kizambwiye. Yarambwiye ngo azamfasha gushaka mama na papa. Urabeshya? Sha byanshimisha. Nanjye numvishe binshimishije, mbese numva birandenze. Wowe tugire icyizere yuko akiriho mama. Mama mudogo ajya ambwira ibyo ari byo byose ariho. Ariko mugani kuba tutanabonye umurambo we cyangwa twumve inkuru mbi, reka twizere ko akiriho. Buri kintu kijya kimbabaza kuba barambwiye ngo mama arahari na papa ntibapfuye, mbese iyo bambwira ngo barapfuye, ariko ushaka mba numva mbonye mama na papa nabakunda. Ushaka twakwishima. Ntabwo nakwita bya bindi nyine abana bavuga ngo mama yantaye, ngo ndi gatoya, ngo byambabaza, ngo sinamubabarira. Njye mbona mama yarakoze. Hari igihe Ganza yazaba umuhuza. Ukamubona. Hari igihe Ganza yazaba umuhuza. Yego. Akamfasha, njya mbona agenda no mu bintu byinshi bitewe n'akazi akora. Ashobora kuzabaririza akamenya aho mama aba cyangwa papa. Ariko simbizi abantu se atazi, biragoye. Biragoye. Ariko reka tubyizere. Wariye se sheri? Twariye hano ku kazi, batugenera ifunguro. Murabizi mu gitondo tubona icyo kunywa, na saa sita tukarya. Ubu nariye meze neza nta kibazo. Ningiza musohokane niba wariye ntacyo. Ahubwo hari ahantu twagiye na Ganza. Ejo twari duhari heza. Urabeshya? Uzantwarayo? Shaka ko tuzajyayo. Ni heza cyane, ndahakumbuje. Muri weekend. Sawa. Tuzajyayo twatemberera, ariko mu minsi mikeya tugiye kujya iwabo wa Ganza. Ngo ababyeyi be bashaka kumbona, mbese umuriro wari ikirori cyahiye. Ndabona biri mu nzira. Ashaka ko dukora ubukwe. Mbese ashaka ko ibintu byihuta. Kandi ntabwo turagera ubwo tukimara kwiga tubonye akazi. Ariko ashaka ko dukora ubukwe ngo tugakora nyine tubana. Ibyo byiza se. Ariko nanjye naravuze nta kibazo, ni byiza Ganza arankunda kandi nanjye ndamukunda buriya. Sha ni umusore mwiza ni ukuri. Ni umusore mwiza, ni umwana mwiza, aritonda, acisha makeya. Biragaragara. Ubona ni umwana mwiza tutitaye kuri bya bindi byose abakobwa tureba. Ni umwana mwiza mu mico, mu myitwarire, naramukunze numvishe umutima wanjye wishimiye. Ni umwana mwiza, uriya musore nta mukobwa utamukunda. Sha ni mwiza cyane. Niyo mpamvu nanjye ubu nyine nzajya iwabo, iwacu urabizi arahaza arahahora. Reka dutegure akenda k'ubukwe ahubwo ndumva bwabaye. Oya da! Buretse we, iyo umusore yagutwaye iwabo aba ari ikimenyetso cy'uko ubukwe ahubwo bugiye gukurikira. Nibyo? Cyane. Birako mana. Gusa sinzi niba mudoga azahita yemera ko ngenda. Se yabyanga? Ndabizi ntabwo yabyanga. Kuba rero na musaza wanjye agushyigikiye, sibyo? Ndabyumva ntabwo mama mudogo yabyanga. Sha barankunda njya mbibona. Yes. Cyane twese turagukunda ntabwo twakwanga iterambere ryawe. Gusa njya mbona ariko akantu nyine ko kumva ngo mfite mama ntazi, mfite papa, ariko mama mbona mfite ababyeyi. Ariko iyo ntekereje ko mfite mama ntazi numva nyine nawe nk'umuntu numva mbabaye nkavuga ngo tuzagufasha ku bishoboka byose paka nawe tumubonye. Asa Imana yazamfashije ngakora ubukwe mama naramubonye. Sha ntawamenya ariko nutanamubona twese ntiduhari. Byanshimisha. Uzi ko buriya wasanga mama iyo atanka ngo agende ansige muri famiye, wasanga bari kumfata nabi. Cyanashoboka. Buriya yararebye mama kunsiga, njya mbona ari ikintu cyiza yakoze. Wasanga ahubwo nawe ubwe yarabayeho nabi, akavuga ati reka nigendere. Niyo mpamvu nta mubyeyi wagenda ngo ate umwana gutyo yishimye. Ni ukuvuga ko nawe hari ikintu cyamubaye, ntitukamucira urubanza rero. Mama wanjye ndamukunda nubwo ntamuzi. Niyo mpamvu mba numva mubonye nakora igishoboka cyose mama wanjye nkamunezeza, kuko yankoreye ikintu cyiza, yantaye muri famiye antari kugira ngo kuki atantaye ku musozi, kuki atakuyemo inda yanjye, yantaye agira ngo wenda bazamfashe, nawe aravuga reka agende ajye gushakisha imibereho. Byamuteye agahinda, none njya numva n'amateka ukuntu uwo mugabo yamushutse, sha byatumye numva nyine ntinya abagabo. Umugabo ufite undi mugore ntazagushuke. Mbese ntiyamubeshye, yaramubeshye. Cyangwa yarigize umusore wa hatari, bampaye amakuru, mama mudoga ajya abimbwira nyine yaramuganirije, ngamwumvisha ko ari umusore kandi afite umugore n'abana. Niko ibigabo biri hanze aha ngaha bimeze. Uzi Ange, tuzakora ikintu cyose gishoboka twiheshe agaciro. Yego sha. Kuko buriya utihaye agaciro nta muntu wakaguha. Tuzihesha agaciro tuba abo turi bo. Duharanire kugira ikintu tugeraho kandi cy'umumaro. Uzi kubona utwaye umugabo w'undi mugore ni bibi cyane, turi abana b'abakobwa. Hari abasore benshi hanze aha ngaha kandi banadushaka kandi bafite urukundo kurusha ba bagabo. Bari abagabo ni amafaranga badushukisha. Sheri nkunda inama zawe. Ni byiza, niyo mpamvu nkunda Ganza wanjye. Ganza ntabwo ari amafaranga, ni urukundo. Imana izadufasha. Iyi ni ifoto ya Ganza. Iyi ni ifoto ya Ganza. Mwemera cyane biragaragara ahantu hose. Baranyisize ahantu hose. Ndamukunda cyane, ndamukunda cyane. Preview. Ariko se ko nzanye ibintu bike ubu ngubu, ariko n'ubundi yambwiye ko ntacyo abuze, ibintu byose bifite, n'ubundi azabigura, n'ubundi ntibizana byose mu rugo bari kubimenya. Reka ngende ibindi azabigura, n'ubundi ni umukire. Ariko Matayo ari he? Matayo ari he? Matayo? Matayo aracyabanga. Aba he? Sinzi ahantu yagiye, ejo bundi narabyutse mu gitondo ndamubura. Ngo? Yagiye atanasezeye, ahubwo sinzi niba ataranatwibye. Ubwo si ibintu uri kuvuga nibyo cyangwa uri kumbeshya ukanica Ndakubeshyera iki? Ngaho mbwira, yagiye hehe? Ntabwo nzi iyo yagiye. Ariko uri kumbeshya, mbwiza ukuri. Niwe wari sheri wawe ubwe niwe nakabajije aho yagiye. Ariko uzi ko narinje ngo tubane. Mubana he? Hano mu nzu ye. Inzu yiwe iyi ngiyi? Kunseka inzu yiwe nyine, ese ni iyawe? Ariko noneho nanjye narumiwe. Ese rero arakubeshya ko hano ari iwiwe? Yarambeshya, ahubwo nawe mbeshya, ahubwo mbwira ahantu ari. Yari yaje hano twaramugize umuzamu, nuko nari nasigaye hano njyenyine ntabwo nzi iyo yagiye, nabyutse mu gitondo ndamushaka ndamubura. Ahubwo nimba hari ahantu uzi hari umuzamu wambwira kuko navuga ko njya ku ishuri. Ngo yari umuzamu? Yari umuzamu hano anakora ibintu akazi ko mu rugo. Ngo umuzamu? Ariko ntabwo ari uri kuvuga. Nansi ko mwiyaje mukibanira atari ko umwana mukurura mufite kurura hano nari narumiwe. Mana we, koko yaragiye se? Mana we, uzi ko nkwita inda ye? Ngo gute? Nkwita inda ye. Narakubwiye mungira abasazi wowe nawe. Sinakugira inama nuko ntakugize. Genda nyine ujye kubyara uvanga tubire mu nzu aho bwigira nica ukuntu nigira ku ishuri. Sohokana n'ibikapu byawe genda. Ubu ngubu ndazibandwa mberekeza he? Sohokana n'ibikapu byawe ndajyana mu bana bawe. Ubundi abahehe? Abahehe se ngenda hazi. Uzagenda ujye kumushaka wagutereye inda. Aho mwahuriye n'ubu uzongera kuhamubonera. Sohoka ngo urwaze ahubwo ka ngo urwaze ibikapu ugende. Tuvire mu rugo. Fata banki zawe. Fata n'iki ngiki. Yewe, Julien. Haguruka nigire ku ishuri vanga. Kazi ndabona ngashoje. Ndafunge. Dukarabe igihe tugitegereje imodoka y'akazi izi dutware, ntabwo twagenda n'amaguru cyangwa ngo dutege utumoto. Waratomboye baranagutwara, ariko naho twebwe turitegera. Waratomboye baranagutwara, naho twebwe ni ukwitegera. Imana yangiriye neza tuba dufite imodoka z'akazi. Ariko ntacyo bintwaye nanjye da. Igihe nari naraburiye akazi. Imana yatugiriye neza, uzi kumara kwiga ugahita ubona akazi, ni ibintu byiza cyane. Twangire imodoka ubu nayo igiye guhita kiza izisaha. Dushake twihagararire hano. Ahangaha. Anje, karame. Uzi ko mbona imvura igiye kugwa? Yushagiye kubwiye bari baje vuba ubwo itaratunyagira. Ntibagire vuba baze badutware rwose. Mbese muravugana cyangwa isaha igeze araza? Isaha igeze araza nta kibazo. Ni byiza cyane. Ni ibintu Imana iba yikoreye, si imbaraga z'abantu, ni imbaraga z'Imana. Kadutegereze turebe. Ahubwo ndabona inaje tugende. Tubasange hariya. Sohoka mvira, sohoka. Toka. Fata n'ibikapu byawe. Toka. Genda vuba aho ngaho. Barambwiye nanga kumva. Mana we, barambwiye nanga kumva none ndebe nizera uriya mugabo. Mana we, ubu koko ndajyayo koko. Mana we. Preview.